A broken heart is like broken trust. You can get all back together. Still lives with broken pieces. Still lives with no pain. I loved you without a second thought. All I got was pain. I loved you with all the shattered pieces. All I got was pain. Now I'm Bite? Sabite. Mwavuganye? Nta kintu amenye? Nta Sawa, cyane. karibu, karibu. Imvura yakwangije. Yanyishe mpagaze umwanya munini hano. A broken heart is like broken trust. You can get all back together. Still lives with broken pieces. Still lives with no pain. I loved you without a second thought. All I got was pain. I loved you with all the shattered pieces. All I got was pain. Now I'm fighting depression. Can't let it get the best of me. Nakoma nanjye ko nkunde njyenyine ariko ibishuko bikaba. Makuru. Meza ese ko utambwiye ngo wite icyo wari ufite? Wa mukuru wa mama nyine yanyereje umushoferi mu rumari. Okay, umeze ute se? Meze neza nyine, ni ibibazo gusa. Ibibazo biraza gushira. Ni kwizera. Sha rero ni karibu, wumve ko nyine hano ari iwanyu, wisange, icyo ushaka cyose ujye ugikora, icyo wabuze umbwire, nujya n'ikintu ukenera gutuma umuntu ku muhanda, ujye uhamagara uriya muhungu Zaba nyine umutume na televiziyo nyine byose ujye ureba. Nta kibazo. Nizere nyine ko ugiye Nafata nko mu rugo. kwisanga. Sawa rero ubwo urajyana bino bintu mu cyumba. Ntacyo. Nibagiye kuhakwereka. Kanguhamagare Zaba aza gutwaze. Zaba! Zaba! Oui. Sinzi ibyaba arimo. Ngwino hano! Icyumba nakwiye gutegura wagiteguye? Ntabwo twananyikora ariko nahita ngisoza vuba vuba. Ibindi ayandi masuku ni nayakoze. Ujyane ino valise y'umwana umwereke aho bashyize ibintu bye. Reka mbanze mpategure noneho mbe njyanye valise gusa ndagaruka mubwire agende. Okay, sawa. Ukingure n'amarido umuyaga winjire. Iyi se shakoshi ko utayitwaye? Sha hano hantu haba irungu. Tubayeho. Mbayeho nyine gutya ni ukwirebera filime, naba nabuze ikindi kintu nkora nyine, hariya harimo icyo kunywa nkabanywa nkinywera nyine. Nase abahungu bambwiye baba hano kuki bataza ngo bakwicaze nyine Sha. muganire. Umwe ni icyo kigo gibonye mpamagaye, undi rero ni umugabo wanjye ntabwo akunda kuba ahari, aba yagiye gushakisha nyine, nanjye hari igihe mba nahari, kereka wenda iyo ngize nk'Imana, hari umushuti wanjye umwe utuye hano haruguru nyine Innocent nawe. Innocent. Hari n'undi ariko witwa Aria nawe, hari igihe aba ari hano nyine tukaganira. Sha urebye ni ariko nyine nishimiye ko uje, sinzongera kugira irungu. Sha ntabwo izongera kugira pe. Nizere ko utazayarura n'ibibazo Nshaka nyine. amafilime menshi tuzajya tuwacinga dukine n'amakarita, umva ntabwo uzicuza kuba uje hano. Nangiye kuvuga ngo nshimye Imana ko ibibazo byarakubayeho, ariko nyine ntagayira ko nyine ni byiza kuba nyine mbona ibintu byo Sha ibyo kuzatuganira. birashira nyine kandi mwese nta muntu utagira ibibazo cyane. Ahubwo se we na Innocent mwamenyanye gute, mwamenyanye ryari? Kuko abashuti bose ndabazi, urangiye na Innocent turi inshuti kuva kera. Ariko ntubyumve ko ushaka kwinjirira, Oya, kuko ni inshuti yarabibwiye ze ko muri nyinshi inshuti. nziza. Sha nyine Innocent buriya twahuriye njye ntabwo mbi ntabwo mba mu Rwanda, mba muri Uganda. Okay. Nkora ibintu bya fashion nyine, ndi umu fashion model, ndi n'umukamasho. So rero uribuka ko Innocent yigeze kuza mu Bugande. Iyi sha ndabyibuka, ibaze ko twari dufite na gahunda yo kuzana, ariko icyo gihe nari mfite boyfriend umutesha mutwe koko. Urazi. Amfata nabi, atumva. Shambo, ni long story, nzakubwira. Nta kibazo, ihangane. Ubwo nyine Innocente araza, urabizi nibwo yari akimara kubyara. Aza hariya muri Uganda, aje nyine gushaka uko yabaho, ibintu nk'ibyo. Yarambwiye ahubwo ko ari abantu bari bamuhamagaye. Ubwo nyine ni uko ko byagenze, arangije tumenyanira hariya, ndaramucumbikira, twarabanaga. Mwabanaga? Sha, ambera umwana mwiza cyane, ariko nyine nk'uko nawe muzi. Mfasha nyine story z'ukuntu nyine abantu bamubeshye ngo bamufitiye akazi, araje telefone ye si bose yanamuvugishije. We rero- ntabwo nzi ko ari bamufashije. Ni njyewe, we yaje ari ubwa mbere ahaje, atazi nyine imitwe yaho. Sha nyine ni uko twamenyanye. Noneho mu kuza rero je aramfasha nawe, nje mu bintu nyine bya famille aramfasha. So rero impamvu famille bakomeje nyine kungira ibintu bibi kuriya ni uko n'ubundi ntabwo nabaga mpari. Babonaga ntabyitayeho. None se Innocent, ubwo nyine mwamenyaniye mu Bugande, ntabwo mwari musanzwe muziranye? Sha, ntabwo twari dusanzwe tuziranye. Okay, urumva yaraje aje mu bamuhamagaye ngo aze gukora, ahageze bamwiba telefone. So njya ahantu namubonye, sha, nakabonye nyine kameze nabi, kakubiswe, kandi mbona ari akana keza k'agasirimu, kandi nasi mubona ko ari umunyarwanda. Urumva hariya iyo ubonye nyine umunyarwanda uhita umumenya. Rero mbona nyine ntabwo namushaho, so ndenda ndamuvugisha, mubaza ibibazo afite, arabibwira, tumenyana gutyo. Sha, ukuntu nabonye Innocent yahise anagaruka n'ukuntu nabonye ari insharutsi, sha, mbanza ubuzima bwa Uganda bukomeye. Oya, ntabwo bukomeye, ahubwo si nyine hari ukuntu ugera mu gihugu utamenyereye, noneho ugahura nuhure iyo utabonye abantu bo mu gihugu, like b'abanyarwanda nyine, sha, biragucanga. Kandi abagande ni abayayi, ni abanyamitwe. Iyo utahise ubona wenda nk'abantu ngo uhite ufatisha b'abashuti bawe bakumenyereze, uhita ugaruka vuba, ubona nyine utuhanga. Ni ukuvuga noneho wowe wagiye se ugiye mu kazi, wagiye ujyanye n'abashuti bawe? Oya. Byagenze gute? Njyewe nagiye ngiye mu kazi, ngiye no kwiga, ariko nyine nyuma nyine nza gufatisha mu bintu bya fashion, nyine biba ngombwa ko ngumayo. Okay. Sha, ubwo nyine tuzongera tuganira nyine ibindi byinshi. Ahubwo se ubu ntushonje? Oya sha, naje ntariye, ahubwo ndashaka amazi yo kunywa. Okay. Ntabwo njyanywa amazi atetse. Ntabwo ujya unywa amazi? Amarobine. Sha, reka nze njye kuri toilette, mbite mbwira n'uriya muhungu nako ndabona aje. Umva, ubuzinga iraka irashuka, ndaje mujyanire. Nanasoje ariko ku Zinga iyo shuka, ndaje. Bimeze bite se? Njyewe mubeshye yuko nyine ibintu ambaje amakuru Innocent byose ndabimubwira, ibintu nyine, ibintu bimeze neza, we ntugire ikibazo. Sawa sawa, umva, ukomeze wigire akantu k'akagore. Arabizi uburyo se nitonze, ntabwo abyumva. Ariko ubundi ubwo wowe amasaha uzinga amashuka, shuka yonyine? Kanyene ndayizingira hariya mu cyumba n'ubu. Shira, ngwino twigendere nkwereke muri room yawe. Nta kibazo. Nagomba ntagize ko nkunde njyenyine, ariko iminsi ikanga ikagukura. Umutima umenetse urimo. Iyi chéri, ça va? Urataha ryari se ko mbona bwije? Nyuma y'amagambo mabi nyine uvuye hano umbwiye, ngejeho no kudataha. Sawa, ntariyo nimba ariko ubishaka. Buriza atangira kumpinduka, numvise isi inyikaragiyeho, ntangira gutekereza ko nirukanye uguguna igufwa nkaza nurimira bunguri. Aho niho nari ntangiye kugarura ubwenge ko nakoze amakosa yo kureka Zaba pe! Sinkamenye ko bari bamaze kundogoza ngo nsubire uko nari meze mbere. Urangije gutegura ibintu byawe se? Sha, ndarangije gusa ntabwo byari byinshi, nazanye ibintu byo ko nta gahunda yo gutindana n'ifite. Sha rero njye n'ubundi amasaha yanjye yo kuryama yarageze, ntabwo njya nijoro, namaze kunywa icyayi. Ubwo njye reka mureke mbe ngiye kuryama, ubwo niba baraza gutegura nabo maze gufungura urajya kuruhuka. Ibaze kuryama karese. Mba numva narushye. Gusa njye nta nubwo nanjye ntabwo nshonje, sinzi ko naje meze neza kandi nijoro nkunda kwinywera icyayi wenda n'umugati sometimes. Ok, none se wundi ahubwo ko njya nirana muri iki kizu njyenyine wumva mfite ubwoba, waje tukaba turaranye, hari ikibazo? Sha, byari byiza ariko se umugabo wawe se? Sha ntabwo ari butahe, tumaze kuvugana yagize akazi kenshi. Yego. None wa wundi nabonye waje kuntwara ivalisi we arara hehe? Uriya we n'umuzamu, hari akazu ke hariya kuri gate ni kararamo. Ubu niba nta kibazo nyine bitagaragara nabi nta kibazo twararana. Sawa, reka tujye kwiryamira n'ubundi. Ahubwo se Eme ko wambwiye ko uzanye Innocente cyane, yigeze kwereka umwana we? Sha, umwana we hari igihe Innocente twavuganaga kuri video call akakama nyine tukavugana naramubonye. Okay, ubwo se ko umaze igihe kinini muziranye, yigeze akuganiriza ku bya papa w'umwana ngo anamukwereke? Sha nyine ntabwo yigeze anganirizaho ibintu birebire, gusa yaramunyeretse nyine ni ba bahungu akora ibintu bya kofi. Umubarista, okay. Gusa nyine Innocente ntabwo ajya akunda kuvuga ibintu byinshi ku mugabo we, so rero nanjye ntabwo nigeze mbimubaza, naketse ko ari ukumwinjirira. Sha ubwo nyine mba mbikubajeho kugira ngo wereke yuko ubuzima ubuzima buragoye, noneho ubuzima bwo kuba ufite umwana uri umukobwa nta mugabo ufite. We Innocente yabanaga na mama we, sinzi nimba byose arabikubwiye, yabanaga na mama we, ari ufasha mama we nta kazi afite, ari we nyine wita ku by'inzu, urabona ntabwo bafite inzu i Kigali, baba ni mu ntara, afite umwana nyine biriya bijya biguha isomo bikwereke yuko yego nubwo waba ufite amafaranga menshi iwanyu bagusigiye amafaranga, ariko ntabwo bagusigiyemo ngo uzapfushe ubusa cyangwa se ngo wishore mu bibazo, ibyo bibazo ari byo uzakoresha amafaranga bayagusigiye nyine kugira ngo wifashe utazagira ikintu kikugora. Nimba bayagusigiye rero ntuzumve yuko ugomba kujya muri purapu, niho uzasanga uhuye n'abasore bakwangize, usange banaguteye n'inda. Buriya ubuzima muri iki gihe buragoye cyane, buragoye cyane cyane, ariko buragoye cyane. Rero ugomba kwirinda ikibazo uhuye nacyo ukambaza tukakiganiraho, nimba ari n'umuntu uguteretse tukabanza tukamuganiraho tukareba ese uyu muntu papa se ni iyihe, kuko rega ndakeka aho ugeze ushobora kuba warashwanye n'abahungu bagiye baza bakuza bakubwira ko ugukunda, bamara kubona ikintu bakeneye bakagenda, si byo se? Sha nibyo cyane. Ugomba kwirinda nyine. Kuri kubimbwira byaba byarakubayeho se? Iby'abahungu byo kubeshya nyine. Nyine urumva niyo bitaba byarambayeho, ariko hari abashuti byabayeho cyane cyane nka Innocente nyine urabibona ubuzima abayeho bwo kwirirwa azenguruka ko atari byiza. Rero niyo mpamvu tuba tugomba kwirinda ntitubyare inda tutateganyije. Hanyuma rero izo ni inama nakugiraga, wenda mbere yuko turyama ushobora kuba wenda ufite nk'ibibazo ushaka kumbaza, ariko twabaye nk'abavandimwe ugomba kumfata nka big sister wawe. Shakira nyine nashaka kubaza, ndabona utuye ahantu heza, sinzi niba nashaka kubaza niba hano hantu utuye niba ari ahawe cyangwa ari aha boyfriend wawe. Sha hano hantu nyine ni ahacu twembi. Sha ni byiza, nahakunze nanjye ndashaka kuzaba nkawe nyine, ndashaka nyine nanjye mbere yuko nshaka n'umugabo wanjye kuzabana na boyfriend wanjye numva uko bimeze. Sha aho ngaho rero buriya ukoze hasi ukanyutsa utora ibuye gusa, ibyo bintu ni bibi, nibyo nari bagira kugiraho. Buriya ntihazagira umuhungu n'umwe ukubeshya, niyo azaba agukunda bingana gute ngakubwiye ngo uze mubanze mubane, ibyo bintu ni bibi, ntuzanabyemere. Niyo mpamvu natangiye bamubwira ngo niyo uwo muhungu azagutereta. Uzabanza umbwire, tubanze twicare turebe umuhungu ni muntu ki, aragenzwa n'iki, ashaka iki. Ntuzigere ubyemera n'umunsi wa rimwe, kuko ntabwo ari byiza. Ntabibi nyine nzubwo nzajya nkugisha inama nkubaze nyine ukuntu bimeze, gusa nabonaga ari byiza, nanjye nshaka kuzaba nkawe. Oya, oya, buriya nuko utaraganira neza, ariko nyine nzajya namubwira ibintu byinshi uko tujya tuganira, uzagenda wumuka amaso. Nta kibazo. Sawa rero, ubwo reka dusenge hanyuma turyame. Mwami Yesu, twongeye gushima ko tugiye kumwe w'abazima, nongeye gushima ko wongeye kunzanira indi nshuti mu buzima. Mwami Yesu, nkuretse umwana w'umukobwa, ukomeze umurinde, umurindire mu buntu bwawe, umurinde inshuti mbi mu izina rya Yesu, umurinde abasore b'ibishuko mu izina rya Yesu, wongere umuzanire ahubwo inshuti z'umumaro mu buzima bw'Imana. Tugiye kuryama, ubane natwe, uturinde ubwo tuze kubyuka tumwe ku mwuka w'abazima. Turashima izina ryawe, amen. Sawa rero, good night. Mu mateka yanjye nibwo bwa mbere nari ninjiye n'ishitani ribi kurusha ayandi. Gusa disi ryari ryiyambitse uruhu rw'intama. Umva, ndakubwiye ngo sohoka utahe wa musenzi we. Ariko si koko wambaye? Uretse gato, ni uko waje wambaye, ntabwo ari uko waje wambaye. Subiza, ni uko waje wambaye, ntabwo ari uko waje wambaye. Nese ubu ndajyayo nunyirukana? Uri kumva ibyo nkubaza? Ni uko waje wambaye cyangwa ntabwo ari uko waje wambaye? Eme, wambwiye Se muri rwari akambabarira koko. Eme, wambabariye koko. Eme, wambwiye akambabarira. Haguruka, haguruka. Asugura kwigira ibiki? Ndi kukubaza, ni uko waje wambaye, ntabwo ari uko. Kana njye. Okay, ngansubiza, ni uko waje wambaye cyangwa ntabwo ari uko? Ni uko waje wambaye, ugomba no gutaha uko waje wambaye. Basi mbabarira, mbabarira. Nakumena. Mbabarira. Shaka wenza kumena hano. Shishwa hano kwanza. Eme, basi wamubwiye. Eme ni nyoko se? Eme ni nyoko? Eme. Shaka hano. Ndakubwiye ngo ndibaza arangana nagukuye nta kindi kintu dupfana. Wambabariye koko. Ndibaza arangana nagukuye nta kindi kintu dupfana. Nese uragira ngo ngende bigende gute kweli? Umva nkubwire, umuntu wakuzanye akagusiga hano aza nagufata kujyana. Turi kumvikana neza? Ibintu byo gukomeza nijijisha bigeze ahantu noneho birandambiwe. Kwanza no gukomeza kwijijisha gutya birimo biranamwana n'amafaranga menshi. Uri kunyumva neza? Nkuko si koko wambabariye. Ngwino hano. Uyu mukobwa sinshaka ko yongera kwinjira hano. Turumvikana? Umuntu wakuzanye asa nagukura aha ngaha. Umuntu wijijisha Wagize impuhwe za kibyeyi, bye. Ikibyeyi narabyaye njyewe. Narabyaye. Kandi nta n'induru nshaka hano. Ari waje ukansabira imbabazi koko. Byagenze bite? Baranyirukanye, hari basi tugende, basi wowe uncumbikire, mbabarira unsabire imbabazi. Nose uyu nguyu ni? Uyu ni wa mukobwa aracumbikiye. Bite? Wacumbikiye se wogira urugo? Wacumbikiye wogira urugo? Hari basi munsabira imbabazi wowe, ndakwinginze. Nsabira imbabazi. Uri umuntu w'umugabo. Muri se ko wari waratinze kwirukana agashyano? Kakwiziragamo kumvaga mukorana. Urambabaje. Wumvaga ari inshuti yawe rero magara. Umva, wajya umbabara ukakumamagara koko, ko ubizi ko nta mutekano mba mfite, wajya ureka kumamagara. Si twarwanya nzajya nkihamagarira. Umva, nutuma bamvumbura ni akazi kawe, ntuzagira icyo umbaza. Reba mesaje naraye nkohereje, utegereze igende uze kuguhamagarira. Ari nawe ukorana na Yagiye hehe? Ari uri hehe? Umva ndakwinginze mbabarira uze unsange mu rugo nkubwire ngize inzozi mbi naraye ndota none bunyerewe. Mbabarira uze nkubwire ndabizi ko izi nzozi uko byagenda kose zifite igisobanuro ndose umemukira. Mbabarira uze wihuta. Arimo hano? Injira arimo.